nyirinavuze aho mpagaze ni ahantu dore ni position ebyiri. One yakingiwe ikibaba abari bafite amakuru ntibayatanga. Two bashobora kuba bamubeshyera. Reka dutegereze iby'urukiko, ntabwo mpindura position yanjye. Umuntu warankadreri afite n'akabari agakora ibyo akekwaho, hanyuma akajya ku ishuri kwiga ibutare, akava ibutare agakora akagera primature, akagera ku rutonde rwa FPR, kampanyi ikaba bagatora akaba confirmed a quelques jours de la prestation de serment akarubyo bigaragara. Iyo nzira yose se n'abantu bari bahari hari niyo yari kuba yafatirwa rikagira sans yaje mu bantu benshi, sibyo se? Yego. Eh, hagira utanga makuru ariko baraburetse ariyamamaje aratowe, urutonde nekira rusohoye, hasigaye iminsi ngo barahire bati he iyo ntuza waba yarayize na cemango muri kampanye byari sawa. Kuko n'abataramuherukaga bari baje muri kampanye ntabuze iki. Umuntu umuragiye ku gasozi bashaka utuntu tuturapfarapfa mutoragura bakarya baza bavuga genda ushakira umuntu wari uteruye indabyo yagera imbere ya DPC ati wowe sinzi guha ibiganza byawe biranduye uwo muntu ushakire iryo tsinda kugira ngo DPC afatwe. Usibye wowe w'indabyo hakurikiyeho iki? Ni bandi iryo tsinda? Nibuka ko habaye insida yitiku ihurirana niya meya wasohokanye umugore wundi ano niwa meya wazanye umugore utaruwe bisa naho bihurirana. Rero kubaza ngo iyi ngiyi kuki itavansa, banza umenye. Erega ibyo umenya ngo ariko bamushaka iki koko? Musonera Eugene bivuga ko yigaga muri Espanya mu wa gatanu mu gihe cya Jenoside, bikavuga ko yari afite imbunda yambaye n'umwenda n'ikote rya gisirikare. Hanyuma iyi myaka yose arazamuka agera hariya nawe byasakuje amaze igihe gitahawe inshingano zo kuba DPC. Yego, ntabwo byasakuje heheza. Si uwo munsi wo kwiba inda byari ikindi wari wumva? Hari ntabwo uri kucyumva. Musonera Eugene yiga muri Espanya, yari umunyeshuri ki? Umunyeshuri wo mu wa gatanu ujya kuri bariyeri utwara imbunda igikote cya gisirikare, noneho akazamuka akagera hariya. Nari namenye ngo abo bantu ubundi bo bamwimye indabyo bari batumye barabyibwirije ni bantu ki? Nyuma yaho babayeho bate? Utarajya aho ngaho tumuveho, uratumwanya amakuru ku bintu ntibwire ngo abantu ngo baca muri irimwe rya leta ribaho ry'inzego ribaho ishobora kuryica gatoya bwite ku bushake ariko ibikuze urumva. Noneho uriya muturage wa hariya w'i Nyanza bapanze muri porotokole yo kutanga indabyo niwe wayimbarutse. Waba ushaka gushora imari muri YouTube ukinjiza agatubutse? Waba usanzwe ubikora ariko ukeneye ibanga ryo kugwiza umusaruro? Dutanga ubujyanama n'ubufasha mu bya tekinike ku bibazo byose bijyanye na YouTube channels, tukanigira abantu umushinga w'ibyo bashobora gushyira kuri YouTube zabo zikababyarira umusaruro ufatika. Ku bindi bisobanuro twandikire cyangwa uduhamagare kuri telefone ubona kuri screen yawe. Mu gihe benshi mu batunze imodoka bakomeje kuzazwa n'izamuka rya esanse na mazutu, twabaza n'igisubizo kirambye kizatuma muryoherwa n'ubuzima. Twabaza n'imodoka z'igitonore za hybrid zikoresha imbaraga z'umuriro wa batiri icagingwa n'imodoka ubwayo, igakoresha esanse nkeya cyane iyifasha gucaginga iyo batiri. Akarusho ni uko izi modoka ari nshya kandi zikaba zihendutse kuko Leta y'u Rwanda yiyemeje kubadabagiza no kubafasha gusirimuka maze zikuriraho imisoro. Ku bindi bisobanuro watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri telefone ubona kuri ekara yawe. Reka ngusuze kandi ngushimire udukurikiye uri mu Rwanda hirya no hino n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi. Mu minsi mike ishize twumvise wari ugiye kuba umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko ahagarariye FPR Inkotanyi, twumva hitambitsemo akantu mu minsi mike yatuti inkuru zitangira gucicikana yuko akurikiranwe ibyaha bya Jenoside ndetse n'ubu arafunze, ngira ngo azasubira mu rukiko ejo bundi itariki 7 ku wa mbere. Uwo ni Musonera. Hakaba undi Musonera wari DPC mu majyepfo,
uriya musonera cyari umupolisi bivuga ko aho yakoreraga naho yavukaga ngo yavukaga ari yaramaze igikirikira tahagera ariko nyuma y'imyaka 30 bavumbura ko DPC yakoze ibyaha bya genocide atangira gukurikiranwa ndetse yirukanwa mu nshingano za polisi ubu nahoze mbona mu karere ka Nyanza hari umukuru w'umudugudu nawe ukurikiranyweho ibyaha bya genocide hanyuma rero ikintu cyo kwibaza gikomeye ubwo mvuze niba cyane urabizi ko muri Nyanza harimo abantu benshi harimo bamwe basangaga bari bamaze abazigiye mu nda cyarakingiye ikibabano n'ibindi n'ibindi hari ikintu cyitwa vetting kugenzura ubuziranenge cyangwa se ubunyangamugayo bw'umuntu mbere yuko ajya mu myanya y'ubuyobozi ntigikorwa mu buryo buri official ariko kirakorwa ndetse n'abayobozi bagiye gutorwa nk'aho mu nzego z'ibanze batorwa abaturage bakurikije amakuru y'uko uwo muntu bamuzi kare byigenda bite byagenze gute kugira ngo aba bantu bakoze genocide babe bararenze kuba gusa batarakurikiranwe ahubwo babashe no kugera mu nzego z'ubuyobozi bigenda bite byagenze bite ubundi uko byagenze bari umupfu gukuri muzima ntiwasubira mu uko byagenze izoka ndabishyira mu byiciro nka bitatu musonera kiyumba musonera nyanza na mudugudu nabandi ni byiciro bitatu bitandukanye impamvu uko byagenze bari umupfu ntabwo bivuga ngo yarapfuye aba ari ikigoryi iyo ugiye muko byagenze ubupfu bwawe ni ukuba utazi gukadira niko navuga utazi gusoma ibihe abantu rero kuba imyitwarire ya runaka cyangwa ya runaka abantu babiri batandukanye mu myitwarire imwe ariko umwe akagira aho agera undi azamuka undi amanuka noneho nyuma y'igihe runaka ukabigarukaho uri umupfu ubupfu bwawe ni ukuba ugiye kujya urimo ubu uri kwerekana ibyapfuye kandi ba nyiri kubyica bari bazi impamvu bari kubyica kuko ntabwo wambwira ngo uko byagenda kose musonera kiyumba kuwambira zaburana abantu benshi ku kiganiro nigeze kumukoraho bavuga bati nagiye navuze aho mpagaze ni ahantu ndure ni position ebyiri one yakingiwe ikibaba abari afite amakuru ntibayatanga two bashobora kuba bamubeshyera reka dutegereze iby'urukiko ntabwo mpindura position yanjye umuntu warankadireri afite n'akabari agakora ibyo akekwaho hanyuma akajya ku ishuri kwiga ibutare akava ibutare agakora akagera primature akagera ku rutonde rwa FPR kampanye ikaba bagatora akaba confirmedi akerike juru de la prestation de serment akaribyo bigaragara iyo nzira yose se ni abantu bari bahari nujya kuvuga urutonde rwa FPR bike kubwo abari n'umunyamuryango wa FPR aho yakoze n'aho yari atuye uzwi mu gushaka abanyamuryango bwo ntabwo bajya kureba ariko none kugira ngo nawe ugere ku rwego rwo gutekereza kuba umunyamuryango wahatanira kujya mu nteko ni uko uri umunyamuryango uzwi ntabwo ari uguhatana yashyizwe ku rutonde ntabwo yatanze kandidatire ariko urutonde rukirwaho n'abadepite abadepite bajya gutora urutonde abanyamuryango bazi ko bahari nibyo nyine nkubwira kugera ku rutonde ubwabyo nzi ko benshi baruririra bariya twabonye 80 abashaga kurujyaho n'8000 uriya bamo icya kabiri kiyumba urayizi nyabikenke urayizi uzabantu bahavuka bari hano mu kizuru iriya zone yose ya rutobwe n'ihino rutobwe n'ihino nyabikenke nyakabanda buringa wenda mushobora kuba wambutse ndavuga ya misozi ibyo bita ndiza ubwo rero bwa kayenzi na rutobwe biri hino fate nyabikenke buringa nyakabanda iriya zone abantu bayivamo ni barakazi mu nzego zose sibyo ari abakora ku cyama ari abakora ari abari muri kabineti ari abari muri diplomasi ari abari mu buzima busanzwe uko tubaho
kubantu bize kera kwa ko higa gabaki muri super muri super prefecture ya Kibumba ya Kiyumba abize bari basire amakomune yacu uko twaragaho kera uko twaragaho kera byagora ko ugera ku rwego rwa humanite cyangwa injira kaminuza muri super prefecture batakuze yego oya umuntu wabarize ahantu hose mu gace akomoka mu yabagase noneho rero niye ngaho ngaho ukugenda uzamuka noneho nanone uzamuka mu myanya ikomeye hafi na prefecture yose yakumenye primatire ntabwo ari ahantu horoshye iyaje yukora muri ministere umanutse wanyu mu cyaro abantu kamemo abantu barabwirana ministeri y'intebe abantu barabwirana ati kanaka yaje hanyuma urutonde kugera ku rutonde kwiyamamaza gutorwa are biza nyuma cyo ni kimwe ubwo nimo ndavuga kuba kuri ya shene yose musonera yaba yaranyuzemo gerimani hanyuma nkajya no ku ruhande rw'abafite amakuru abafite amakuru icyambere kayihura ntabwo uriya mwana ariwe afite wenyine arubizi abyo narenze ntabwo Jeannette ariwe mwana wa Kayihura wenyine uriho afite n'umuhungu hanyuma iri minata nyina wa Jeannette imyaka ntabwo amaze igihe kinini ntabwo arengeje imyaka itanu apfuye iyo myaka yose yarahari Jeannette wazamuye ikibazo yari afite itandatu umuhungu wabo mukuru Simba Jeune abaturanyi Jeannette niwe byakomeje kurya niko nabivuga niba abandi barabyihanganiye n'ibiri minata wenda yari afite ukundi kuntu abanye na musonera ariko Jeannette uko agenda akura yumva byanze bikunze agomba gushaka ukuri ahantu bya Jeannette bizagoranira nuko abari inkuru y'imbarirane kandi ababibonye bamwe bahari ndabyibuka ko musonera aburana Ikiyumba urukiko rwaruzuye no mu madirishya abantu baruzura mu kuburana kwe musonera uziko yafunzwe buri munsi umwe ngo barahire yego yaravuze ati kuba amaze imyaka 30 mu gihugu narahawe imirimo ikomeye ku rwego rwo hejuru bigaragaza ko ntacyo nishinjaga we ntacyo yishinjaga yego niyo mpamvu dutegereje ubutabera kuko buriya hari abantu ibintu bijyanye n'ibyo u Rwanda rwaciyemo na Jenoside yakorewe Abatutsi uko yakozwe biragoye kuyibara niyo mpamvu rimwe na rimwe nanjye hari igihe muri kiganiro abantu bamwe bakavuga ati wabivuze gutya watubabaje wagize gutya kubera ko hari amarealite yo muri Jenoside meme n'inkiko zitapfa kumva ese kwica muri Jenoside ntabwo ari ugufata umupanga gusa ngo uteme hari abayicishije agatoki oya nkawe ubushinjacyaha bwavuze yuko ngo Kayihura yagiye ahungira mu kabari ka Musonera yego ngo arahuruza aravuga ngo atewe n'inzoka yego uwari Musonera bazabimushinja ko hari abandi baburanye icyo shaka ko batavuga ko akimara kubivuga umushakiye avuga ko ngo hahise hazi igitero cyishe Kayihura bara nyuma yo kuvuga yari afite byose ubwo yishe Kayihura akoresheje ijambo ntewe n'inzoka yego urabyumva hari abicishije gutunga agatoki hari abicishije amagambo hari abicishije akaruru hari abicishije hari ubudamu wabwiye ariko oya no kutagira icyo ukora wari ufite ububasha wala hari n'ikindi hari indi kesi mudamu umuntu yambwiye umuntu yari imbere cyane nubu arahari uwo muntu ngo arahari yari yihagarariye gutya igitero kiraza we ntiyahigwaga cyinjira mu nzu yari irimo abagore n'abagabo ariko barabwira ati abagore ntabwo tubica mugume mu cyumba kwanyu none umugabo umwe yisha munsi y'igitanda cy'abagore igitero kiraza cyica abagabo ariko undi mugabo uhagaze yari ari kubarura ibyo barimo batazi ko binafitanye nabo gahunda basohotsemo arababwira ati ariko se koko
uziko mwisha abatutsi mugasiga inyenzi abantu bari kan tusibyo byose usibyo abagore ibyo byose twabizengurutse aya arundo sigehe bajamo bajamo se cyagitanda cyari ho abagore nayo baramwica umuntu wari uhagaze gutyo urumva atarije yego ayo nama reality muri genocide kuburyo nubwo uri gusoma ibyanditswe mu binyamakuru ibivugirwa mu rukiko harandi reality menshi no kubageje no kuba umuntu yageze icyo gihe cyose iyo myaka 30 hari inzira nyinshi abayishobora kuba yaraciye the ball uburibwe ntibungana bw'abantu tolerance y'abantu ntingana ubonye bavuga ati byararangiye kuba yarabonye umuntu akavuga ati ndatewe cyangwa se dore inyenzi abantu bakumva ari ibisanzwe ariko Jeannette nkushaka uburenganzira bwe bakavuga ati nkeneye kumenya ibyabaye kuri data ariko nyina avance amuro mbere yuko apfa yahera byihuriye nta wamenya ngo uretse gatoya abarimo byinshi aha ni ukwitonda nyina ashobora kuba yari yaratewe ubwoba ubu ntahari ngo abivuge yaratewe ubwoba yarahawe ruswa afite uko imiryango yamusonera imufata yarabyikuye birashoboka so rero urumva kuri kesi ya musonera Germany biragoye amakuru yarahari kuko genocide yabaga kumanywa sibyo niba yaravuze ati inzoka iranteye akabari ntabwo karimo ubusa abantu bari bahari ariko nibi hari ibyo umusonera yemera ngira ngo wenda bishobora no kuzamu sinzi kubisobanura bizaterwa n'ubushobozi bw'ubucamanza we n'ikijyanye no gutunga imbunda arabwe ngo sinayitunze ngo ariko nayiraranye ijoro rimwe bucyanyiha umuyobozi wa komini n'ingenzi muri byo ko tuzabyumvira mu rukiko njyana mu byo kuvuga ngo umuntu ukekwaho genocide yageze ku rutonde agera aho atorwa habura iminsi ngo arahire bigute iyo niyo nkuru naho ibyo ngibyo abantu benshi babigendana n'ibije aha ni gutunga imbunda ni iyindi ka par example muri bya bintu nakubwiraga byarangaga ibikorwa byabaye mu gihe cya genocide gutunga imbunda ukayikoresha iki kujya kuri bariyeri kuri bariyeri ugakora iki ubwo bihita bisimbukira kuri musonera DPC uri kunyumva ibyo zose ni ibyo bwari ubuzima bwarakomezaga abafuyaga abacuzaga imirambo atari bo bayishe harimo byinshi ariko iyo nzira iriya nzira yaciyemo kugerageza hariya niyo igoye kumva ariko hari ikindi kintu gikomeye uribuka ko kugira ngo ajye kuri uru rutonde nabwo habanje kuba mu undi muntu kuva mu undi muntu yagiye masimbura ntabyo nsi ibyo ni ukuvuga ngo uri ku izina interine oya ntabwo ari ku izina interine kubera ko urutonde rw'abakandida ku mwanya w'abadepite rwa FPR inkotanyi rwari ruzwi ruzwi rwagiye muri REC se cyangwa ni ukuvuga ngo rumwe bakoreye irusororo yego ntabwo muri NEC nubwo ngo hari umukandida wari uri ku mwanya ngira ngo 24 nabanza nkabireba neza ngira ngo Joseph nabitwitinze kuri Twitter agaragaza uburyo musonera yaje uburyo yaje nko ntabwo yaturutse au départ cyagiye bahitamo bana abahire na bakarisa ku rutonde yari ariho ariko nimero yari ariho bamwigije imbere yego nabaza neza nkareba kugira ngo naza ku miscotinga hari twitter rwose ya Joseph yabisobanuraga neza ko musonera bamwimuriye umwanya bamwimuriye ariko en faveur bamwigiza imbere yego nyine byo ntabwo nabivuga kuko nta gihamya mfite nta ariko ndaje mbirebe nkotinga umunyamakuru mugenzi wanjye kuko nta n'uwigeze amuvuguruza buretse kangusomere tweet ya Joseph yo ku itariki 21 z'ukwa munani yaragiraga iti nyuma yuko turamwishimiye Marie Rose wari ku mwanya 26 urutonde rw'abakandida yibuze ku rutonde rw'abadepite 37 batowe mu mutwe wa politiki we rwatangajwe na NEC ibi bikaba byarahise biha amahirwe musonera Germain wari ku mwanya 38 uri kubyumva agatsa ku mwanya nuvanga FPR yagize abakandida 37 muri 37 batowe bwa mbere ntabwo umusonera yari arimo kuko ari ku mwanya wa kangahe 38 hanyuma rero uwitwa turamwishimiye Marie Rose yari nimero 26 yiburaho amatora yarangiye yego
urumva yibuzeho automatiquement baramanurukanye ahita haza uwo 2026 wari 27 isaba 26 biramanuka kugera bakuriye 26 kugera jerime yo umbiye presidence kugera jerime 38 ahise abo wanyuma 33 nazingahe none se buretse gatoya bwo rutuba twinjira mu mategeko abantu bamaze gutora iliste yamaze gutorwa nibaza ko kuva ku rutonde byakabaye bigira impamvu ubwo yababaye wa kabiri cyangwa wa gatatu uwo Marie Rose na wabwo muri impamvu nakutora impamvu oya bari bayimenya ndavuga impamvu Imavu kuyimenya niyo kureba n'amategeko ese koko neke yamaze gutangaza urutonde ninde wundi ufite uburenganzira bwo kurukoramo oya mu buryo bufatika umutwe wa politiki ubwawo ushobora kugaragaza inenge ituma umuntu wabo yasinyuzwa umukuru warayigaragaje se ngo umutwe warayigaragaje ariko ngira ngo yigaragaze kuko kuri muri Green Party wa mudamu ni sifa ninde Maombi barabivuze na Musonera barabivuze ibyo rero impamvu ngiye ntabitindaho ni ukumenya ngo urutonde rwamaze neke yamaze gutoresha igasohora izindi procedure zishobora gukurwa kuri urwo rutonde ni izihe bica mu zihe nzira ibyo byasaba ko umuntu areba amategeko agenga amatora kuko wenda tutadufite hano ngo tubisesengure ariko icyo navuga cyo ariko twebwe turi abanyamakuru ntabyo tuzi yego kuri gisa twemere ko ntabyo tuzi icyo ndi kwibaza rero noneho kumanuka kwa Musonera guhanantuka kwe babajijwe no kuzamuka ku kigero cyaho twabitaga gupondera yarabaye yabibonye ponderasiyo ituma apfa ku mwanya 38 hari kuba agiye kwicara kuri waiting list ariko noneho ahita ajya ku mwanya agira ukurura 26 ninde bigenze bite ntago nzi impamvu yakuru ngo ntushaka ko mbisesenguraho birakugora oya ibintu birimo niyo tasesengura ibyo ariko ndi kwibaza ese ko kuba ibibazo ukomeze ibibazo yego kuba yari yakuruwe kuba yari yapondewe ibyo ari uburyo bwo kugira ngo hari wenda no kugaragaza kuko buriya gucuku kumwe exposer yego katwaze turebe ese ishyaka umuryango wa FPR hari inyungu wagira mu kugira umukandida wageze abatorwa akajya mu nkiko akurikiranwa icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi hari inyungu wagira bafite inyungu ebyiri kuba yaba FPR imibigoryi byagiyemo kuba izindi nyungu baka expose ni ukuvuga ngo twebwe FPR ntabwo tuvuga ngo kanaho ko ari umuryango wacu tumukingira ikibaba cyo ni cyambere sibyo ikindi kintu cya kabiri FPR byaba byari kuba bidasa neza kumva ko ari umuntu uri ku rutonde hirya ukurikiranwe ibyaruta yaza imbere bakamenya ko akurikiranwe yarageze kuri finale byayungura iki isura yayo gusa isura yayo ubu ngubu FPR reka ngo urugero kugira ngo unabyumve neza FPR iyo kera bavugaga bakavuga ngo ubutwezi bwa yazamutse bamureba babizi ibyo byose bati reka ni kuvuga nge ko babimenya ku munota wa nyuma ku munota mutese yarabaciye muri humye ubwo iri humye ryande ibi bijya bihuma reka reka ntabwo ngewe na ubwo buryo uri gutekereza icyo nari mvuze ni kuri finale bira ubwo buryo uri gutekereza umuntu akagera ku rutonde ugategereza ko atorwa asigaje iminsi ngo arahire ukavuga uti reka noneho mushyire muri rubanda kuko atagira na image y'umuryango ngo navuze baramutse byaramenyekanye yageze ku rutonde kubera ko hari ikintu twaje tukemeranwaho nuko hari umunyarwanda wavuze ngo uko inkende izamuka yego nabyizi ndabizi ari umuze wese yakubwiye urutonde rwa urutonde rwa bamwe muri ibyo uyu yavuga kije bakayumba barudasingwa uretse gatoya ngewe rero buriya impamvu nakomeje kugenda nitonze nuko kamemo n'iryo shaka kurivuga ntabwo ari byoroshye ahubwo ngewe nkatekereza ngo kuki tutakitekereza ko ari ishyamba uwibukije ibya Musonera
ari washaka kwihimura kuri ya Venice yavuye ku rutonde niba mbere byarengagijwe cyangwa bikaba byari bizwi bikaba byari bizwi umuntu wizi arufite dossier none akavuga ati tiens ibyo bakoze numero 26 n'uyu nguyu dushyire hanze tume n'umuceri uziko hari insta nk'iyo numvise y'umwana ngo hurukangisha se oya se wabo bintu nk'ibyo ariko nako ndarashyabikurikirana nzabimenya neza ati nyamara ibi bintu birahari nzabivuga mpaya isenga kwiguru ako kuko ntarabikurura neza ibiki byabyanye n'ibyase ari nkuko watunga imbunda mu buryo bunyanyije n'amategeko none ugashwana n'umwana cyangwa umugore ahita hamagara inzego ibyo ni bisanzwe cyangwa waba ufite ikote n'ibyo ukazi wanjye ukansura ubushyuhe bwaba bwinshi ukavuga uti mumbikirire ikote nkabwira ngo baryibye noneho nkajya ndyambara nagiye mu misozi aho utazagera ariko umwana abana n'umugore bakaba babizi ukajya avuga ati nyamara ikote ryatewe ibyo harimo byinshi ni dosiye igoye kuyisesengura igoye daboro aho umusonera yamaze kuba we inagoye ku byo akurikiranyweho kandi urabona tumufashe w'umwanya tutarajya kuri Nyanza nyirizina Nyanza nyirizina tugiye kundi musoya pure tri categorique usibye izo tekinike uri kuvuga wenda ko baba baragize bati twerekane ko ntawe tukingira ikibaba bakabanza kugira ariko ngiye mbifata nk'igisebo ntago ntago nategereza ko agera hariya nibura byari kuba kuri faze yo gutora yo kwiyamamaza yagira ikiyumba tubonye wa muntu iyo operasiyo yaryoha ikagira na niwanse guhita afatirwa yaje muri kampanye cyangwa ari kujya gutya mu FPR oye bagahita batari ku isi wa wundi tambikana pandagari muri ya myenda aho ngaho niyo byari kuryoha kurusha kuvuga ngo asigaje iminsi mike ngo arahire yaragiye kuvuga ibigwi ngiye twajyanye i Muhanga hari iwabo doko vara muri kampeni yari kumwe n'abariya ba Kayitare Jacqueline meya wa Muhanga barimo babamaza nyine abakandida ba FPR aho ari yari okazion nziza yo kuba babivuga na hariya kurusha kuba yageze ku rutonde urumva hariya hari neke yamutangaje mu batsi yari mu banyamuryango ibihumbi b'abanyamuhanga bamuzi bimwe yavuze ko background ye byanze bikunze kuba hari niyo yari kuba yafatirwa bikagira sanse yaje mu bantu benshi sibyo se yego hagira utanga amakuru ariko baraburetse ariyamamaje aratowe urutonde neke irarusohoye hasigaye iminsi ngo barahire bati he iyo ntuza uwaba yarayize na cemango muri kampanye byari sawa kuko n'abataramuherukaga bari baje muri kampanye yego hanyuma urubanza rwe ruri kuba ruri kwihuta no kuvugwa cyane ariko hari DPC Musonera noneho ipiye abantu benshi nahoze bamaze iminsi banabimbaza nawe nashaka kubaza nawe ukabyibaza yari umupolisi ntabwo ibyo bipya nyuma kumva gusa ko ngo yitaga umunyakayonza ari umunyenyanza reka tujye twemera ko abanyamakuru mu Rwanda tudakora natwe tugendera kubihita hari umuntu ugeze ajya i Nyanza ngo abaze ba bantu bamugezeho ntibamuhe indabyo umuntu wari uteye izo ndabyo yagera kuri DPC akazimwima ari hehe abayeho ate kuki mutagenda ngo mukorane nawe ikiganiro atansiyon uraseka ntufite imodoka abanyamakuru bafite imodoka uzi ukuntu mungana uzi ko nta n'umwe wigeze anasura nyina wa Muriki ngo amaze ati ibi bintu wabibwiye umuhungu wawe koko turaho gusa turashaka turatora yari kumusura ryari bamarike atarafungura pourquoi pas iki se ari umutegetsi yakomeje nyuma se mwaramusuye nabuze iki nubona muragiye ku gasozi murashaka utuntu turapfa mutoragura bakarigira baza bavuga genda ushakira umuntu wari uteruye indabyo yagera imbere ya DPC ati wowe sinzi guha ibiganza byawe biranduye uwo muntu mushakire iryo tsinda kugira ngo DPC afatwe usibye uwo w'indabyo hakurikiyeho iki ni bandi iryo tsinda wibuke ko habaye insidayisi ihurirana niya meya wasohokanye umugore wundi niwa meya wazanye umugore utari uwe bisa naho bihurirana rero kubaza ngo iyi ngiyi kuki itavansa banza umenye erega ibyo umenya ngo ariko bamushaka iki koko Musonera Eugene bivuga ko yigaga muri Espanya mu wa gatanu mu gihe cya jenoside bikavuga ko yari afite imbunda yambaye n'umwenda n'ikote rya gisirikare
hanyuma iyi myaka yose arazamuka gera hariya nawe bya byasakuje amazi igihe gitahawe inshingano zo kuba DPC yego kakaje byasakuje byasakuje heheza suri umuzo kwibwa inda byari kindi wari wumva ukwiweze ubuze afandutika ntabwo muziranye wabaje utibite bya musonera muhamagara so ariko icyo gihe icyo yavuze yavuze gusa ko babonye nyine uko DPC yabaye ka Nyanza byabaye mu kwa kane uyu munsi twa turi mu kwa 10 igice cy'umwaka kirarangiye nka kwabajije utika gute bigeze nese musorera bazi nawe ariko wowe muri yaza kweguzwa kuri police ntabwo bikemura mu kwa akimo mu kwa police ubwo yabanyuma se yabazwe inzego zimukurikirana nk'ubushinja cyaha n'iki none se parike kwivuga ngo dosiye yaruna ka twagishije ribu kwivuga ngo dosiye yaruna ka twagishikije ubushinja cyaha barabitangaje barabitangaje reka nawe dukubire iza abandi basanzwe ko reka dukubire muri cyaha kibazo none n'ubundi ahuriyeho n'uyu naba wa mudugudu n'abandi navuze kubera icyo aba bantu bari bazwi bari mu nshingano tebo utarabonana n'uriya muntu wamwimye indabyo utarabonana n'itsinda ryavuze rimuzi mu gihe cya jenoside akora abatutsi ntugire icyumbazi ugomba kumenya ngo kiye musonera kiye so musonera Eugene muri 94 ibindi uri muri genda ushaka abo bantu Nyanza tugende Nyanza dushaka abo bantu bamwimye indabyo akariho abikaba ariho déclencheur bari he babayeho bate bahitewe n'iki bakora ari bangahe bafite izihe imbaraga utaranariza aho ngaho imitire kwirwubaza na rutikanga ntuzamubaza aho umusonera ari byihorera hari ntabwo uri kucyumva musonera Eugene yiga muri Espanya yari umunyeshuri iki umunyeshuri mu wa gatanu ujya kuri bariyeri utwara imbunda igikote cya gisirikare noneho akazamuka akagera hariya noneho bamugira DPC Nyanza ntabyange yashoboraga no kwirwaza agahimba indwara idakira kuki yajyanye confidence kujya kuyobora zone yabayemo mu gihe cya jenoside ariko power ashobora kumva ko ari zamu ibyo nibyo bya bindi bya musonera bazi nawe nyine avuga ati ntacyo numvaga nishinja na Eugene musonera kuba baramugize DPC wa Nyanza akagenda tete hote yashobora guhimba indwara arwaye wende idahura na klima ya Nyanza iyo aza kubaza ko ibyo bintu ari byo yakize confidence aragenda appointment arayinjoyinga yaza kuba afite icyo yikeka Inyanza yashobora kwirwaza yashobora kujya muri mission yashobora gusaba kandi karere kandi byari gukunda banze umenye mu gihe cya kinyiko gacaca habayeho fazi ikomeye cyane yitwaga ikusanyamakuru ikusanyamakuru ryatumaga abantu bafite ibintu bazi ku bandi babitangaza ku buryo n'abantu batari mu Rwanda bakatiwe badahari ariko umuntu wari uhari ariko ntaba hari gusa akanagaragara kuko ni ibintu bibiri bitandukanye hari ukuba uhari uri mu gihugu no kujya mu bikugaragaza mu bikwe expose yego umuntu wari uhari akanigaragaza akane expose uyu munsi bikari bwo bimenyekanye ugize kuvuga ibintu bibiri uti swat shaka kuba harimo ni kuko mu bintu bitabara mu rugo ntabwo ngiye ureka nkubwiza ukuri ngiye ngira uko nemera urabyumva ngira amahame ntabwo mpamya ko kutavuga ukuri ntabwo egari kuvuga ibinyoma hari no kukugira utashaka kukuvuga igihe cyo kuvuga kitaragera ibyo byose uri guspekiramo rero banza umenye musonera w'94 musonera Eugene w'94 yari muntu ki ibindi byose uratumwanya nigusanya amakuru yacu arashobora no kuyatanga uwandika ntayandike just a question muri namenye ngo abo bantu ubundi bo bamwimye indabyo bari batumye barabyibwirije ni bantu ki nyuma yaho babayeho bate utarajya aho ngaho tumuveho uratumwanya amakuru ku muntu wimbwira ngo abantu ngo baca muri ibimwe bya leta ribaho ry'inzego ribaho ishobora kubyica gatoya kwite ku bushake ariko ibikuze urumva uriya muturage wa hariya w'i Nyanza bapanze muri protokole yo gutanga indabyo niwe wari imbarutso arusha amaso si izindi nzego aho ngaho buretse uzaba wegetse uzaba tujyanye ngo dushake uriya muntu wari uzwi wazanye indabyo avuga ati sinzi guha
Uribuka ko ari kindi gikundi bafashe cy'abantu 26 ngo nabantu nabantu bamuvumbuye bafunzwe ngo nabo bamushinje ubuse ni bwari kuburana ni bwo babivuze oya abanza umve nyanza reka reka twanabize nyanza kuko mu gihe cyashize harabo bafashe 26 hari n'undi bafashe wabaga muri cave ngirango babiri abo 26 hari muri iyo nkubiri harimo n'uwari burugumestre ndera mutabarukaje kuwa yes harimo bikavugwa ko bikavugwa ko uwo mutabaruka yari afite imibanire iravance n'umuntu umwe uba mu nzego z'abarokotse genocide yakorewe abatutsi muri Nyanza cyangwa mu rwego rw'igihugu bahurira mu gisa ni na kampani bari bahuriyeho yorora cyangwa icuruza amata uri kumva yego ubwo ndi guca iruhande mbabarire nta ntuvugisha kari murora ariko ndabizi nshatse kwerura nakwerura ariko super mama rero Nyanza ndamubwira kugira ngo tujye tubanza tugirebe buriya Nyanza wari uzi n'ikindi ihuriyemo prefecture eshatu irimo Butare irimo Butare irimo Gitarama irimo Gikongoro akusukare ibyo ngo nibyo ntabwo ari bizi mese byuvugwa agace karimo Nyanza mese nkumva hano yahuriyemo ama prefecture atatu hano kwa ba kwa bantuze kwa ba Rusesa bagina kwa Rusesa bagina y'Igitarama ni muri Gitarama murama na Masango na Kigoma ni za Gitarama hanyuma ubwo izo nubwo muri bo ama materime y'ubu ngubu turavuga imirenge ya Kinihira Kabagari Karambi Cyabakamyi izo zose ni zahoze muri na hariya nuza hari imbere ya Mpango urenze igitwe bahita baza kwibuka donc na Kigoma hari n'igice cyari Gitarama hakaba za Nyagisozi zahoze muri mu yahoze ari za komine Rukondo ya Gikongoro none bakaba icyari Butare amayaga za Muyira nuza Ntyazo hari indi nibagiwe ariko ntago nzirangije zose icyo ni igice cyari Butare ibyo byose byahuraniye muri Nyanza biburanira muri Nyanza yabayemo genocide yakorewe abatutsi akabamo n'igice cya centre cy'abanyamujyi iriya Nyanza iyo bita ga superfecture ya Nyanza yari muri komine Nyabisindo na Nyabisindo yari ya Butarugo nayo nari nayibagiwe ariko hirya mu mayaga hari indi ndaza kwibuka noneho uko guhurira na kw'abantu b'imico itandukanye abanyakabagari bateye ukwabo bitandukanye n'abanyamayaga totally different abanyarufundu batandukanye n'abanyabisindu mu mujyi abasitadin urumva iyo mico ubwayo muri Nyanza bisa n'ibihora birwaniramo kwa kurwanamo bigatuma rimwe na rimwe n'amakuru yakabaye ateza imbere akarere bamwe bayimana ngo bitavantaje runaka yego so bikavamo tukira aho urwo ruhurirane ndi guko turere twinshi duhuriyeho ibyara amaprofesi atandukanye biri henshi oya ntacyo biri henshi nyine naho urwo nitubagira tuzabivuga ushaka ngo yigogwe ushaka kigaganza byihorere icyo bishaka kuvuga rero urwo ruhurirane ubwaro rutuma habamo mu hagati kuba igihe cyose umuntu wese bashaka buri gace kaba gashaka ko gahagararirwa muri nyobozi y'akarere abyumva
amayaga arashaka ubufundo burashaka akabagarika arashaka n'umujyu urashaka iyo rero hagiyeho iyo harimo ibyo ibintu bimeze gutyo kugira ngo bazahurize umugozi umwe biragora icyakabaye nkiraho ngaho mu minsi ishize habayemo n'ikibazo gikomeye cyane mu bakozi batandukanye bivugwa ko harimo ibintu by'utuzu n'uburi kuvuga ngo abakomoka icyo kintu muri Nyanza nkuko narivuze ngo ntandi birahari cyarahabaye mu minsi ishize abantu benshi barabizi ko byabayeyo undinde detaye nyinshi ngenzi birenze ibyo nzi neza nzi n'abantu bagambanirana kubera utwo turere kubera imyanya kugira ngo buri karere kabeho presente nzi uhabwa umwanya cyangwa uri mu mwanya agahisha amakuru ku muryango we ku bijyanye n'ibya na jenoside yakorewe abatutsi nuvuga ngo se papuruye naguhaye urugero rwa burugumesire imibanire ye n'umuntu wo muri avega se papuruye wakabaye umenya ngo bishatse kuvuga iki niba babanye neza se arajya muri detaje ibyo byo guhana abageni hari ukuri kutari ngombwa ko mvuga ariko nkuzi ibyo guhana abageni no kwihana hari gusa naho uri kuvanga ingabo ibyo rero bituma mu bintu byose agahimano kari hariya reka nguhe urugero niba ari ku gihe cya murenzi higeze kuba Musoni yagomba gusura akarere Musoni James yari Minaroc noneho umuntu wari warapatanye amahema yagomba kurara yateye aho bari bwakire minisitiri yari umunyamayaga amahema yazana saa yine z'amanywa Musoni arenze arenze rugeramigozi batangira gutera amahema ariko uwo muntu nubwo yari mu kiraka agomba guhembwa abikora agira ngo ahime nde murenzi avuga ati Musoni ntarakara aragenda murenzi w'umunyamujyi bikorwa n'umunyamayaga nonese akarere gateye gutyo ubwo izo ni nkeya nkubwiye akureho niko kwa kubika amakuru rimwe na rimwe akavuga ati ubundi se ndayatanga biravantaje andi twe ku ruhande rwacu turavana n'iki nk'uko Nyanza ibayeho utuntu twose wari wumvamo manza na birabyo kubaho ibyo bishamikiyeho karenge urumva ibyo bintu rero ibyo bigira impagiti yaba ku iterambere risanzwe urumva nk'icyo gihe urumva abashyitsi basanze bagitera amahema ibaza umuntu kugira ngo akereze igikorwa kizamo umushyitsi ari minisitiri kugira ngo ahime umunyamujyi urumva iyo bigeze bene aho kandi ari akazi ahemberwa n'abandi rero n'utundi twose bigenda ako gahimano kagenda kazamo nuko guhisha amakuru biza muri iyo kadire wabyumva niba uri bukore neza hagashimwa utari uwanyu reka byite gutyo bigatuma akora nabi izo kesi ntitubigeraho buriya na za rutsiro ni nk'ibyo byose utwo tuntu tuba duhari two kuva mime kanaka niyo mpamvu ayo makuru yagiye atinda noneho biraza bigera abameya bose uko bakurikiranye biraza bigera kuri Erasme nawe ejo bundi nawe abaguye muri iriya akoze iriya penaliti yo kujyana uriya mugore aho kugira ngo biriya byamuteje konsantarasiyo bayidewe navuga ngo nawe ariho atariho muri make kuko iresida yaramuhungabanyije nubwo ntazi uko yayipanze cyangwa niba yarashutswe ariko yamwambuye legitimite mu nshingano zimwe na zimwe none bigatuma wenda n'abapinga aho akomoka bakomeza kwica ibintu utundi tugenda turimo umuhembo wa gitifu mu bakozi b'imbere mu karere yewewe ibyo rero nibyo bishobora kuvamo kwa guhisha amakuru nanone akaza kumenyekana nyuma nakubwiye byinshi nakubwiye uduce tuyigize nakubwiye imibanire y'abarokotse n'abakekwaho kuba baragize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi nakubwiye byinshi kuba bahujwe na bizinesi ibyo byatuma bahishirana amakuru ibyo birashoboka si niyo mpamvu rero amakuru niyo mpamvu ufite nk'umuri uno mwaka Nyanza abatira urokoro mu bintu nk'ibyo kuko niwe honyine habonetse abantu bari bafite ibyaha bihishahisha benshi hafi 33 kuri iyi mpera yafashe 26 bahishirwaga na bande haza no hari kuri iyi mpera ya 26 bayibazemo hari kesi y'abantu
umuryango w'abantu benshi nabwo gina ngo ni muri Nyanza bashenye inzu ufite ba nabo bamaze giba hishirana kubijyanye n'inzu yubakiwe bavuga ko yubakiwe imibiri hafunga umwana nyanga abana nyina nabo ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ibyo byose rero n'ukuvuga ngo amakuru yateza imbere akarere menshi agenda agwa muri utwo tuntu tumeze nk'agasigane nk'agahimana urumva niba uri kuri dosi kandi ibyo nibyo n'ahandi wambwiraga ngo tuzagera naho niho tuhagera tuzabivuga niba dosi finale iragera kuri kanaka igikorwa n'igicamo hagashimwa kanaka utari uwanjye ukakigenzamo make tifoze ntimwabonanye wowe imbona nkubone nari imihigo yagiraga abakayishyize mu bikorwa bakamunaniza bakanga kugira ngo atabone amanota agira bakabizambya ibyo rero ibyo birahari dukore ibi ngibi agwemo n'ubundi njyewe ushinzwe good governance biri haba rero hababona icyitwa accountability rero kubazwa inshingano ugasanga buri muntu yagera ku wabo yagera ku wabo akirengagiza ibikosa bye ahubwo yagera ku handi akaremereza amakosa ye ibyo byose birahari niho twashakira ikibazo cy'aya makuru agenda aboneka yaratinze abantu barageze mu nzego naho wabirebera nako kuba byogena akarere kadashyize hamwe buri wese yireba so n'abandi baraza kuduha ibitekerezo baraza kutubwira uko byumva no kwabitekereza ni ingingo abantu benshi bibaza mu buryo butandukanye baraduha n'ibitekerezo harimo n'ab'Inyanza ashobora kuba afite ari makuru burya amakuru ntago aratangwa mu nzego z'ubutabera gusa nayo nibo bayaduha numva nashimira mwese mwakurikiye ikiganiro by'umwihariko mwe muza kuduha ibitekerezo kugira ngo ikiganiro kirusheho kugira icyo kitwungura mu bumenyi mu mitekerereze mu no mu kurushaho gukemura ibyo bibazo ariko nakweretse inzira ebyiri zo kugira uzamenye ibya DPC ntuzongere kuyibaza ntuzanabibaze rutikanga uzabanza ujye Inyanza uvugane n'uriya muntu wari uzanye indabyo akazimwima nivayo urebere hagati ya RIB na parike ibindi no njyewe na rutikanga ntuzabitubaze urumva fata umwanya ushaka kuriya mudamu waziriya ndabyo rega niho umuturi ariko ntabwo ushobora guhura amakuru ntumenye niba kutangira kuhareza nimubonana uzaze wongere umbaze noneho n'umubona kumubona ntabwo nzakubaza ngo indabyo kuki wazimwima n'umubona zamaze ubayeho ute wabigenje ute ukorana na bande kuki wimanye indabyo n'indyo wari wakubwiye utuntu nk'utwo uze ubone kumbaza umubaze n'ubuzima bwa nyuma yaho nyuma ya kiriya gikorwa yego usanga twaramuhinduriye amateka aho ni ho ruzingiye reka dushimire cyane Karegeya Omar Jean Baptiste ushobora kumukurikira kuri Karegeya Omar pano ni YouTube channel ibiriho ibiganiro bitandukanye kandi bifite ubumenyi ndetse n'ibitekerezo byarushaho kugira icyo bikungura reka mwese mbashimire kandi bifuze kugira ibihe byiza no kongerwa na gahunda zose murimo ibiganiro byacu byo ku ngingo zitandukanye nakagaruka naho utaha kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau andukana na babandi babeshya ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe.